Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Pastor arakoze kunsengera. Ndashima Imana cyane kubw'uyu mwanya Imana impaye kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ku bashyitsi bari muri twe, nitwa Marie Claire Ryanyawera, nkaba ndi madamu wa Pastor Eugene Cogozabahizi, ariwe uriya. Ndashima Imana ko yankejije. Ibyo nibyo nirata ko Yesu yampaye agakiza, nkamwakira nk'umwami n'umukiza wanjye. Imana ishimwe. Uyu munsi ni icyumweru gikurikira icya Pentekote. Ndatekereza ko tukiri muri uwo munezero. Haleluya. Umunezero wo guserebra anniversaire yacu nk'itorero. Haleluya. Umunezero wo guserebra anniversaire yacu nk'itorero. Imana ishimwe cyane. Pasiteri ku cyumweru yarabitwigishije, atubwira uburyo kuri Pentekote ari bw'itorero ryasohotse. Yesu ashimwe. Aribwo ryahawe imbaraga zo gutinyuka, imbaraga zo kuvuga, ndetse bakavuga no mu zindi ndimi. Nuko ngo abari aho ngo buri wese akumva ibijyanye n'ibyo mu rurimi rwe. Haleluya. Nibwo itorero ryasohotse kugira ngo ryamamaze ubwami bw'Imana. Nibwo ryahawe imbaraga zo gushira ubwoba, bwo guhamya ibya Yesu. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Turacyari muri iyo celebration, turacyari muri uko guserebra, turacyari muri uko gusenga twinginga Imana kugira ngo uko gutinyuka kungereho ndetse nawe kukugereho, kugira ngo kumbashishe guhamya iby'Imana, hanyuma ubwami bw'Imana bwaguke. Yesu ashimwe. Haleluya. Pasiteri yongeye kutwibutsa uburyo izo mbaraga ari izo gutuma duhinduka ibyaremwe bishya. Twamara guhinduka ibyaremwe bishya, akaba ari byo ubwo tujya guhamya ibya Yesu. Imana ishimwe. Kandi tukiri muri uwo mwuka n'ubundi wo muri iyo celebration, turacyatekereza ku by'izo mbaraga z'umwuka wera muri twe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Twasomewe amagambo y'Imana. Couple yadusomeye uyu munsi yakoze cyane. Couple ya Pascal na Honorable Gertrude, mwakoze kudusomera neza amagambo yo mu Migani igice cya 8. Nagira ngo ngire amagambo nsubiramo ku murongo wa 32. Haratubwira ngo nuko rero bana banjye nimunyumvire, kuko hahirwa abakomeza inzira zanjye. Mwumve ibyo mbahugura, mugire ubwenge, ntimubwange. Hahirwa umuntu unyumvira, akaba amaso mu marembo yanjye iminsi yose, agategereza kunkomaza imiryango yanjye. Kuko umbonye wese aba abonye ubugingo, kandi azahabwa umugisha n'Uwiteka. Amen. Haleluya. Yesu ashimwe. Uwo ni bwenge uvugana natwe. Wongeye kuza mu ijwi ritubwira ngo bana banjye, ngo nimwumve kandi munyumvire. Ngo ubwo bwenge nimwange kubwumvira, nimwange kubwakira. Yesu ashimwe. Twasomewe n'amagambo ari mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 13. Nagira ngo ngire amagambo nsubiramo mu magambo twasomewe mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 13 ku murongo wa 5. Haratubwira ngo ngaho nimwisuzume ubwanyu, mumenye yuko mukiri mu byo twizera, kandi mwigerageze. Mbese ntimwimenya kandi nimuzi yuko Yesu Kristo ari muri mwe, keretse ahari mubaye abagawa. Uwo ni umurongo wa 5. Ku murongo wa 11 ngo ibisigaye bene data murabeho, mutungane rwose, muhugurike, muhuze imitima, mubane amahoro, kandi Imana y'urukundo n'amahoro izabana namwe. Amen. Haleluya. Aya niyo magambo tugiye kuganiraho. Tugiye kuganira, tukwagomeza kuganira kuri uwo mumaro w'umwuka wera udufasha gutungana rwose. Pawulo yandikiye Abakorinto
ibyo ntabwo twabyishoboza usibye imbaraga z'umwuka wera. Mumvugire ngo amen. Haleluya. Ngo mutungane rwose, ngo kandi muhuje imitima, ngo kandi ngo mube amahoro. Imana ishimwe. Ngo mutungane rwose. Iryo jambo rirakomeye. Njyewe ndimo ntegura nakomeje kwibaza ntimana iri jambo wanteye kuvugaho, iri jambo wanteye iteka kugira ngo turiganireho rirakomeye. Ngo mutungane rwose, ngo kandi muhuze imitima. Imana yacu dufashe. Reka dusabe imbaraga z'Imana, dusabe umwuka wera kugira ngo abane natwe muri iri jambo. Ijwi rya Yesu ryongeye kutugera muri aka kanya ngo bana banje, ngo mwumve ibyo mbabwira. Reka muhaguruke dusenga Imana, dusabe Imana kugira ngo iduhe kuyumvira muri iri jambo, iduhe kuvugana nayo muri iri jambo. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Iduhe kuvugana nayo muri iri jambo kugira ngo tuyumvire. Mana, turi imbere y'amaso yawe, turi imbere y'amaso yawe Data. Twongeye kumva ijwi ryawe ritubwira ngo bana banjye nimunyumvire, ngo nimwumve ibyo mbahugura. Mana, turimo turazirikana imbaraga z'umwuka wera mu mitima yacu. Turasabye kugira ngo izo mbaraga z'umwuka wera zidushoboze kumva icyo ushaka kutubwira uyu munsi. Izo mbaraga z'umwuka wera zidufashe kumva ushaka ko dutungana rwose. Izo mbaraga z'umwuka wera zidushoboze kumenya aho dufite intege nke kugira ngo dusabe imbaraga. Izo mbaraga z'umwuka wera zidushoboze kumenya uko dukwiriye kubaho nk'abadamu. Izo mbaraga z'umwuka wera zidushoboze kumenya uko abagabo bakwiriye kubaho. Izo mbaraga z'umwuka wera zishoboza urubyiruko kumenya uko rukwiriye kugenda. Izo mbaraga z'umwuka wera zidushoboze kumenya uko dukwiriye gutungana rwose. Mana, turaje twambaye ubusa imbere y'amaso yawe. Turaje kugira ngo twuhagire rwose. Ijambo ryawe ry'ubwenge ryongere ritweze. Ijambo ryawe ry'ubwenge twongere turyumvire. Ijambo ryawe ry'ubwenge Mwami twongere turigenderemo. Oh, haleluya, haleluya. Turaje Mwami, turaje turi ibikoresho byawe. Turakwinginze kugira ngo utugirire neza, kugira ngo Mwami utumurikire, tumenye icyo dukwiriye gutunganya rwose. Mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Murakoze cyane, nimwicare. Yesu ashimwe. Haleluya. Pawulo ati mutungane rwose, mutungane rwose. Mu yindi Bibiliya baravuga ngo mube indakemwa, ngo muhugurike, muhuze imitima, mubane amahoro. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Haleluya. Ngo mutungane rwose. Hari ukuntu muri uyu mubiri tujya twumva dushaka kumererwa neza, ukumva ushaka kumera neza, ukumva mbese ushaka ikintu cyagufasha kugira ngo ukire amavunane. Mu Cyongereza baravuga ngo ni to be physically fit. Mbese ukumva umeze neza, ukumva ushaka kugera aho utambuka, ukumva uragenda neza nta kikubangamiye. Wazamuka umusozi ukaba wawuzamuka udahumagiye, wamanuka ukawumanuka nta kikugoye. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Tukumva dushaka kuba physically fit, cyangwa se kumva tuguwe neza mu mubiri, ukumva urimo uratekereza neza, ukumva mbese nta kikubangamiye. Mu bitubangamira harimo ibinure biba bidafite umumaro biba biri muri twe. Harimo murabizi bajya dukangurira gukora siporo kugira ngo twumve tumerewe neza. Bakatubwira kurya ibiryo by'intungamubiri kugira ngo twumve tumerewe neza. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Ndimo nsoma aya magambo, nabonye icyo Pawulo yifurizaga Abakorinto, abo bari barabwirije ubutumwa. Hanyuma arababwira ngo nuko rero, ngo bene data, ngo mutungane rwose. Mu yandi magambo yashaka kubifuriza ngo mube spiritually fit, mbese mu mwuka muhagarare neza, aho mwumva mudafite ikintu na kimwe kibagoye cyangwa se kibacira urubanza.
haleluya. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza kugira ngo umuntu abashe kumva amerewe neza mu mubiri. Ibyo ari byo byose hari imbaraga bimusaba, hari ukuntu nyine bigusaba kugira disipurine, ukagira disipurine yo kuvuga ngo nzajya nkora siporo kangahe mu cyumweru, ukavuga uti nzajya ndya ibi n'ibi, ifunguro rigizwe n'ibi. Hari disipurine bigusaba kugira ngo wumve ko mu mubiri wawe umerewe neza. Iyo disipurine iyo utayigize byanze bikunze hari ibyo wumva bikubangamiye, ukumva utari physically fit. Siko bimeze? Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Iyo disipurine isaba imbaraga, uko kwiyemeza ukavuga uti ibi ngibi sinzabirya, cyangwa se ibi nzajya mbirya gake, cyangwa ibi sinzajya mbirya amasaha. Ni ibintu bisaba kwiyemeza. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Pawulo rero nawe yarababwiye ati ntabwo bihagije gusa kuba twarababwirije ubutumwa mukakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ntibihagije gusa. Cyangwa se yenda biranashoboka ko twanababwirije ubutumwa ahari yenda bikaba biri aho mwaramenye, ariko bikaba biri aho mu buryo bw'umwuka mukaba mugifite ibituma mwumva mutishimiye mu mwanya. Ariko aravuga ati bene data ndabinginze kugira ngo mutungane rwose. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Nagira ngo mufashe tubane muri iryo jambo ngo mutungane rwose. Mu yandi magambo yarashatse kubabwira ngo hari icyo bibasaba, hari izindi mbaraga bibasaba, hari n'idisipurine bikeneye kugira ngo mugere aho mwumva, mugere aho Imana ishaka. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Hari izindi mbaraga, hari n'idisipurine bikeneye kugira ngo mbashe kuba spiritually fit, mbashe kumva mu mwuka mfite ubusabane bukwiriye n'Imana, mbashe kumva mu mwuka nta kincira urubanza, mbashe kumva mu mwuka nta gituma isengesho ryanjye ritagenda. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Ati mutungane rwose. Nagira ngo iyo disipurine tuyitekereze. Imana yacu dufashe. Hari umukobwa wajyaga atubwira ngo ari kuri regime, hanyuma igihe abantu barimo kumureba ukaba utamuha agakeke ngo akarye, ndetse nyine akenshi yenda akanga no kurya, ati ndi kuri regime. Ariko waba utamureba yaba ahiherereye akarya ibikeke, akarya ibintu by'amavuta, kandi ubwo yashakaga kugabanya ibinure kubera ko hari ahantu batamureba. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Uko gutungana rwose gukeneye disipurine yo mu mwuka, aho batureba n'aho batatubona. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Aho batureba n'aho batatubona kugira ngo tubashe kugera kuri rwa rugero Kristo ashaka ko tugeraho. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Muribuka Yesu mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 7 umurongo wa 13 n'umurongo wa 14, batubwira iby'inzira y'igihogera n'inzira ifunganye. Disipurine yo kugira ngo tugere kuri rwa rugero Kristo ashaka isaba ko tudakora ibyo abandi bose bakora. Nk'uko nyine umuntu ushaka kugira ubuzima bwiza, hari ubwo abantu bose baba babona ko yenda kurya ibi n'ibi ari ikintu kiryoshye, ariko wowe ukavuga uti njye mpisemo kukireka nubwo kiryoshye. Bisaba ko wiyemeza ukavuga uti ntabwo nzagendera ku byo abantu benshi bakora. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Muri ubwo butumwa rero uko bwanditswe na Matayo igice cya 7 haratubwira ngo inzira y'igihogera ndetse n'inzira ifunganye. Matayo igice cya 6, reka enda tuhasome umurongo wa 13, haratubwira ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari, ni inzira ijyana abantu kurimbuka, inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi. Ariko irembo rifunganye ni inzira ijya mu bugingo, iraruhije, kandi abayinyuramo ni bake. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Mu by'ukuri si uko umuntu wese atakumva ashatse kumererwa neza, ariko ni inzira iruhije. Ntabwo ari inzira iri pla, iri ahantu harambuye gusa, harimo n'imisozi, harimo n'amahwa. Imana yacu dufashe.
ariko iyo disipurine yo kugira ngo tugere aho dutunganywa rwose biradusaba ko wemera iryo rikakujomba, ariko ukavuga ngo hari aho nsiganirwa kugera aho Kristo ashaka kongera. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko gutungana Pawulo yavugaga kugomba kugira aho guhera. Imana yacu dufashe. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo uwo mwuka naza azabemeza iby'ibyaha byanyu. Imana yacu tugirire neza. Ngo uwo mwuka naza azabemeza iby'ibyaha byanyu. Uko gutungana guhera mu kwemera kuri umunyabyaha, ibyaha byawe ukabyemera, hanyuma ugashaka kubyihana. Mu gitabo cy'ibyakozwe mu gice cya 3:19 ijambo ry'Imana riravuga ngo nuko mwihane, ngo muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, iminsi yo guhemburwa n'Umwami Imana ibona ukwiza. Mumvugire ngo amen. Haleluya. Uko kwihana guhera ku guhinduka, ngo mwihane, ngo muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe. Ntabwo washaka gutungana utarahinduka ngo wakire Yesu Kristo n'Umwami n'Umukiza wawe. Bifite aho bihera, aho ngaho niho bigomba guhera. Uwo Mwami niwe fondasiyo y'agakiza. Yesu ashimwe. Haleluya. Ngo mwihane, muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Turi mu minsi yo kuzirikana imbaraga z'Umwuka Wera muri twe. Imbaraga z'Umwuka Wera zikorera muri twe. Imbaraga z'Umwuka Wera zikora ibitangaza muri twe. Mureke twemere kwakira Umwuka Wera kugira ngo adutere kwihana ibyaha byacu, adutere kwemera intege nke zacu, hanyuma adutere kuzinuka ibyaha. Twakire Yesu atubere Umwami n'Umukiza uyobora ubuzima bwacu. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Pasiteri ku cyumweru arimo kuvuga ngo hari abitiranya kuzura Umwuka Wera no kuba bakwitura hasi cyangwa se no kuba basakuza cyane. Ariko reka mbinginge bene data kugira ngo twemerere Umwuka Wera aduhindure rwose, bitari ibyo gusuka amarira yo kwishushanya ngo babone ko wuzuye Umwuka Wera, atari amarira nk'aya muka Potifari. Imana yacu dufashe abamarira yo kuzinuka ibyaha. Aho niho gutungana gutangirira. Amarira yo kuzinuka ibyaha atari nk'aya muka Potifari. Muribuka muka Potifari ubwo yashatse ko Yosefu baryamana, Yosefu akamunangira akabyanga. Yaririshije arasakuza avuza induru ati dore yaragiye kunkorera ibintu bitari byiza, nyamara yaza kubyemera. Baba barasambanye. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Imana yacu dufashe kugira ngo Umwuka Wera dukoreho, aturize amarira yo kwihana ibyaha no kubyatura ndetse no kubizinuka no kubireka, kugira ngo imbaraga z'Imana zibone uko zikorera muri twe. Guhinduka mu mitekerereze, guhinduka mu mutima, guhinduka k'umuntu w'imbere. Imana yacu dufashe. Haleluya. Imana yacu tugirire neza. Ijambo ry'Imana mu Baroma igice cya 12 umurongo wa mbere riravuga ngo muhinduke rwose, mugize imitima mishya. Yesu ashimwe cyane. Ngo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Atari ukuvuga Imana mu kanwa gusa, ngo bumve uzi amagambo menshi ya Bibiliya ngo wibeshye yuko wahindutse, ahubwo bibe guhinduka mu mitekerereze, guhinduka k'umuntu wawe w'imbere, guhinduka mu mutima wawe, maze Umwuka Wera akora ibikomeye mu buzima bwawe. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Icyambere nuko uko gutungana guhera muri uko kwihana no guhinduka tukakira Yesu Kristo nk'Umwami n'Umukiza. Icyakabiri uko gutungana tugushobozwa n'uburyo tuganira n'Imana. Yesu ashimwe. Uburyo tuganira n'Imana, ubusabane bwacu n'Imana, urugero rwacu rw'ubusabane n'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Urugero rw'ubusabane hagati yacu n'Imana, uburyo dusoma ijambo ryayo. Ese turabyizera ko ari ijambo ryayo? Turabyizera ko ari ijambo ryayo? Aho duhererwa amasezerano, rya jambo tubera indorerwamo rikajya ritwereka
ubushize ubwo nende hano twaganiriye kuri ya magambo Ezekiyeli yeretswe ubwo yabonaga amazi ageze mu bugombambari, hanyuma amazi akazamuka akagera ku mavi, amazi akazamuka akagera hano mu rukenyerero, ndetse noneho ngo akageraho umuntu atabasha kwinyagambura. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Bishushanya ikigero tuba tugezeho mu mwuka cyo kwemerera umwuka wera ko tuyobora. Imana yacu dufashe. Wowe uri ku ruhe rugero rw'ubusabane n'Imana mu ijambo ryayo? Se ujya wemera ko ijambo ryayo rikubwira ukaryumvira? Ese ibihe byawe byo gusenga bimeze bite? Ndetse uko busabane n'Imana bukwiriye kurenga cyagiye wicara ugasoma Bibiliya, bukarenga cyagiye wicara cyangwa tukaza no mu rusengero uje gusenga, bikarenga ibyo ngibyo bikaba ubusabane n'Imana mu buzima bwacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubusabane bw'Imana, kugendana n'Imana mu buzima bwawe. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Waba uri mu nzira ukumva uri kumwe n'Imana, ibyo urimo gukora byose, waba urimo gucuruza ukumva uri kumwe n'Imana, mu kazi ukora ukavuga uti nzi neza ko mpamanyije n'Imana, muri decision urimo gufata ukavuga uti nzi ko ariko n'Imana yabigenza, nta gahimano karimo, nzi ko ariko n'Imana yabigenza. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Daniyeli n'abagenzi be bagambiriye kugendana n'Imana, ndetse bagambira kutagira ikintu biyandurisha. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Bagambirira kutagira ikintu biyandurisha, bagambira kutiyandurisha ibiryo by'ibwami. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Kandi ngo Daniyeli na bagenzi be ngo bari abasore b'uburanga, bari abasore bashinguye, bari abasore b'ubwenge, bafite ubwenge n'umwami yubahaga. Mwibuka ko bari batoranijwe mu bantu bose bari muri icyo gihugu, batoranwa nk'abasore b'ubwenge, bafite igihagararo cyiza, bafite ubwenge. Ariko baravuga ngo nubwo bimeze bitya, nubwo iyi opportunity ibonetse yo kugira ngo twinjoyinge, tujenyerere, turye ibyo kurya by'ibwami, tubeho uko dushaka, ibyo tutariye turi abana yenda tubirye, cyangwa se ibyo tutabonye twambara ibyo dushaka, tubeho uko dushaka, tuvuge ibyo dushaka, twicara aho dushaka, abo kubaho tubabesheho. Nubwo bimeze gutyo, ariko tugambiriye kutagira icyo twiyandurisha cy'ibwami. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Hanyuma ngo barabwira umwami Nebukadinezari ati, mwami, ati Nebukadinezari, ati nubwo byagenda bite, ntabwo tuzigera dupfukama ngo turamye icyo gishushanyo cyawe, kuko Imana yacu ibasha kudukiza. Vuga ngo amen. Ngo ndetse ngo nawe itadukiza. Haleluya. Hahandi umuntu amazi aba yarageze hatabasha kwinyagambura, ngo nawe itadukiza. Haleluya. Gutunganira Imana kabone nubwo wabona uraho ubona ko Imana yakuvanyeho ukuboko, ukavuga uti nawe utankiza, njyewe ntabwo ndi busambane kugira ngo mbone ibyo kurya, inzara nishaka igice, ariko ntabwo ndi bubikore. Nubwo byagenda bite, Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Imana ishaka ko dutungana rwose, kugera hahandi nubwo byaba ari amahwa, tuvuga ngo Mana twahisemo kugendana nawe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ntabwo nzi niba urimo kumva ibyo bintu, ntabwo nzi niba urimo kubyumva, ariko Daniyeli yaravuze ngo Imana yacu ibasha kudukiza, ngo ariko nawe itadukiza. Twamaze kumenya ukuri, nawe itadukiza ntabwo tuzapfukamira ibindi bigirwamana, nawe itadukiza ntabwo tuzanyura indi nzira. Imana yacu idufashe. Haleluya, haleluya. Icya gatatu kidufasha uko gutungana rwose ni ukuba umunyakuri mu maso y'Imana. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Kuba umunyakuri mu maso y'Imana, Bibiliya igenda itwereka abanyantege, abantu Imana
bibwiraga ariko bakaba abanyakuri imbere yabo. Imana igakunda uko baca bugufi bakemera intege nke zabo. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Imana iradukunda. Haleluya. Bwira umutima wawe ngo Imana iragukunda. Uyu munsi twongeye kumva ijwi ryayo ritubwira ngo bana banjye nimunyumve. Ubushize tuganira ijwi ryayo ryaratubwiye ngo se bana banjye muracyafite ibyo kurya. Uyu munsi rongera kubwira ngo bana banjye ngo nimunyumve, ngo mwumve ibyo mbabwira, nimwemere, ngo mwemere ubwo bwenge, ngo ntimubwange. Haleluya. Wemere ntubwange. Nubwo uri umunyantege nke yakubwiye ngo mwana wanjye arabizi ko uri umunyantege nke, emera izo ntege nke zawe, uwo umunyakuri imbere yayo, hanyuma kugira ngo akugeze abashe kugutabara. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Yibwira intege nke zawe. Tangira ubwira Imana, uyibwize ukuri, uyibwire aho bikugoye bituma utaba ku rugero yishimira. Uyibwire kamere yawe itarapfa. Uyibwire kwa kutihangana kwawe bigutera guca inyuma y'umugore wawe cyangwa se ugaca inyuma y'umugore wawe. Kwa kutihangana gutuma ugira umushinya udasanzwe. Kwa kutihangana gutuma uvuga amagambo adakwiriye. Kwera kw'Imana ntikugaragarire muri wowe. Kwa kutanyurwa bituma uhora wumva iby'abandi byakuzaho, cyangwa se ukumva hari iby'abandi wanyonga kugira ngo ubone indamo nyinshi. Yibwire intege nke zawe. Yibera umunyakuri kugira ngo ugere aho gutunganywa rwose. Imana yacu idufashe kandi itugirire neza. Muri ruriya rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 2 kuri uriya murongo wa 5, nagira ngo uriya mwitozo natwe tuwukore. Yesu ashimwe. Yarababwiye ngo ngaho nimwisuzume ubwanyu, ngo ngaho nimwisuzume ubwanyu. Pawulo wari wanditse aya magambo yandikura urwandiko ku Bakorinto, ni umuntu wari warahuye n'ibibazo byinshi muri aba Bakorinto, muri iri torero ry'i Korinto. Bari baramuvuze amagambo menshi, baramusebya, bahinyuza ko ari intumwa y'Imana, ariko arihangana, arakomeza kuko hari icyo yari yaramenye cy'ukuri. Arakomeza agira imbaraga. Hari aho mwumvise yavuze ngo ntabwo nahawe umwuka wo kubasenya, ahubwo nahawe umwuka wo kubakiza. Byarashobokaga ko akunkumura umukungugu akabihorera, ariko kuko yari azi icyo yabatumweho arakomeza arihangana, akora icyo Imana yari yamutegetse kubakoramo. Nuko aravuga ati ngaho ubwo mwahoraga munjora mwibaza niba ndi intumwa ya Kristo, ahubwo noneho mwebwe nimwisuzume ubwanyu. Ngaho noneho nimwisuzume ubwanyu. Imana yacu idufashe. Hari Abakristo babayeho bareba ibyaha by'abandi, babayeho bareba ngo nguriya araririmba ngo ariko ngo warusi binakora ngo nguriya uzi mu rugo rwe. Hari Abakristo, hari abantu babayeho baza mu nzu y'Imana baze kujora uko pasiteri avuga, baje kujora uko runaka agira n'uko runaka agira. Ariko uyu munsi ijambo ry'Imana rirabwira jyewe nawe ngo ngaho noneho isuzume ubwawe. Yesu ashimwe. Ngo mumenye yuko mukiri mu byo twizera. Mu yandi magambo, isuzume ubwawe, hanyuma uhamirize umutima wawe ko wakijijwe. Uhamirize umutima wawe ko wakiriye agakiza. Uhamirize umutima wawe kuri saved. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Iyo tugiye kubyoroshya, hari igihe dushobora kuvuga ngo mbese Abakristo ni bande. Wumvise ngo Abakristo ni bande? Twese dushobora kuba twashyira hejuru, ariko nshobora kuba navuga ngo uwakijijwe ninde. Birashoboka yuko hari benshi bazamura akaboko barimo bamanura. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Pawulo rero arimo ahura Abakorinto abandikira, aragira ati ngaho nimwisuzume ubwanyu. Buriya niba hari tesiteri, niba hari ikidukorera tesite gikomeye kitajya kibeshya, ni imitima yacu. Imana yacu idufashe. Mwibuke ko turimo turashaka kugera aho dutunganirizwa rwose. Yarabwira ati nuko ngaho
nimutungane rwose. Ariko muri aka kanya ubwo tugize umugisha wo kumvira iryo jambo, nitwisuzume twongere turebe, ese ubundi ndatungana, ubundi nakiriye agakiza? Imana yacu dufashe. Nimwisuzume, reka twisuzume, njyewe nawe twisuzume, tumenye niba tukiri mu byo twizera, twigerageze tubihamye imitima yacu, niba koko tukibirimo cyangwa se niba twarabigezemo. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Haleluya! Imana yacu dufashe. Icyakane cyadufasha kugira aho dutunganirizwa rwose ni uguha agaciro iby'Imana iha agaciro. Mumvugire ngo amen. Haleluya! Ni uguha agaciro iby'Imana iha agaciro. Ariya magambo yo mu Migani, Imana yongeye kutubwira ngo bana banjye nimunyumve, wahirwa bakomeza inzira zanjye, ngo nuko mugira ubwenge ntimubwange. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Ngo nuko mugira ubwenge ntimubwange, ngo hahirwa umuntu unyumvira akaba maso mu marembo yanjye iminsi yose. Akaba maso mu marembo yanjye iminsi yose. Ntabwo ari ku cyumweru gusa twaje gusenga, ntabwo ari igihe pasiteri yadusuye, ntabwo ari igihe duhuye na bene data dusengana. Ni ukuba maso mu marembo y'Imana iminsi yose. Haleluya! Haleluya! Imana yacu idufashe. Ikibabaje ni uko ibyo duha agaciro, iby'isi iha agaciro, hari ubwo atari iby'Imana iha agaciro. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Kuwa kane tugira itorero shingiro Itetero, yarakoze perezida w'abakristo, yatuganirije kuri ya magambo yo muri Matayo igice cya 5, atubwira abahirwa. Abahirwa ngo ni le secret du bonheur, ngo ni amabanga yo guhirwa, mbese ni amabanga y'ubwiza cyangwa se yo kubaho neza, amabanga yo kubona ibyiza. Imana yacu idufashe. Haleluya! Amabanga yo guhirwa. Yesu ngo nuko ngo abanye abantu benshi baje, ngo aterura amagambo, ngo arababwira ngo nagira ngo mbabwire abahirwa nemera. Mumvugire ngo amen. Ngo abahirwa nemera. Yo, icyama kugira ngo duha agaciro iby'Imana iha agaciro, kugira ngo natwe tube muri abo bahirwa. Haleluya! Ngo abahirwa nemera. Yesu ashimwe. Ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, ngo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Mu yandi magambo, hahirwa abafite inzara n'inyota, hahirwa abumva ko hari icyo bakeneye, hahirwa abumva ko hari icyo babuze, kugira ngo umwuka w'Imana agire icyo bakoreramo. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Ntabwo tubivuge byose, twasabye umukuru w'abakristo kuzongera kutuganiriza kuri aya magambo hano, ariko ku murongo wa 6 haratubwira ngo hahirwa bafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko aribo bazahazwa. Imana yacu idufashe. Nagira ngo dutekereze kubahirwa Yesu yemera. Ibyo Yesu aha agaciro ni uko tugira inzara n'inyota byo gukiranuka, ni uko tugira inzara n'inyota byo kwakira ubwiza bwayo, bwo gusa nayo, bwo kugendana nayo, bwo gukoreshwa nayo. Imana yacu idufashe. Ibyo si byo isi yemera, ibyo si byo isi yemera. Birashoboka ko guhirwa ko mu isi atari uko. Birashoboka ko guhirwa ko mu isi ari ukubona ko nambaye neza, cyangwa se ari ukubona ko nabonye amafaranga yo kujya muri salo. Birashoboka ko guhirwa ko mu isi ari ukuba umuntu afite akazi, ari ukuba umuntu acuruza bikagenda, ari ukuba umuntu afite ababyeyi se, ari ukuba umuntu abona minerivare yo kujya mu ishuri. Ariko uyu munsi Yesu yongeye kutubwira mu ijwi rye rituje ngo bana banjye nimwumve ibyo mbahugura. Wahirwa umuntu unyubaha, akaba amaso mu marembo yanjye iminsi yose. Haleluya!
Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Ku murongo wa 35 w'icyo gice cyo mu Migani, uwo bwenge yarakomeje aratubwira ngo umbonye ababonye ubugingo ngo kandi azahabwa umugisha n'Uwiteka. Imana yacu ishimwe. Ngo umbonye ababonye ubugingo kandi azahabwa umugisha n'Uwiteka. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Haleluya. Ngo mutungane rwose. Ikindi Pawulo yabwiye Abakorino yaravuze ngo mutungane rwose, ngo ariko muhuze n'imitima. Yesu ashimwe. Uko gutungana rwose nikubasha kuba muri twe, nta kabuza tuzahuza imitima, kandi Imana izakora icyo ishaka gukora muri twe. Ubwami bwayo buzaguka kubera ko twahuje imitima. Imbaraga z'Imana zizadukoresha ibyo Imana ishaka kubera ko twahuje imitima. Mwibuke n'intumwa ubwo zari zirindiriye ngo ziri mu cyumba cyo hejuru, ngo zihuje imitima, ngo nibwo imbaraga z'Imana zabamanukiye. Haleluya. Bene data, torero rya Kimironko ndetse n'abandi bose banyumva muri iri jambo, nagira ngo mbinginge kugira ngo dusabe Imana kugira ngo idufashe duhuze imitima. Duhuze imitima. Ubwami bw'Imana bwagukire muri twe. Haleluya. Ubwami bw'Imana bwagukire muri twe. Niduhuze imitima nta kizatunanira. Nuduhuze imitima ntacyo tuzakora ngo cyange. Hari benshi bazakizwa ku bwacu, mu miryango yacu, mu baturanyi. Hari byinshi bizakoreka muri iki gihugu. Tuzorohereza igihugu cyacu, abayobozi bacu. Hari byinshi bizarorohera gukora kubera ko twahindutse rwose, tugahuza imitima, hanyuma tukaba amahoro. Haleluya. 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 Ese nawe urashaka koroha? Oroha kugira ngo Umwuka Wera agire icyo akora muri wowe. Oroha kugira ngo utungane rwose. Twari ku ijambo rivuga ngo mutungane rwose, muhuze imitima kandi muba amahoro. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Imana idufashe kugira ngo tubashe kwihana ibyaha byacu, duhinduke rwose, duhinduke by'ukuri. Imana idufashe kugira ngo tugendane n'Imana mu buzima bwacu. Imana idufashe kugira ngo duhe agaciro iby'Imana iha agaciro. Imana idufashe kugira ngo tubashe kuba abanyakuri mu maso y'Imana, tuyereke intege nke zacu. Reka tujye muri ako kanya ko kwisuzuma. Tujye muri ako kanya ko kwisuzuma. Tubaze imitima yacu niba twarageze aho Imana ishaka ko tugera muri uko gutungana rwose. Reka twinginge Imana. Honorable nagira ngo ahaguruke adufashe gusenga. Adufashe gusenga. Honorable Gertrude, wahaguruka ukadufasha gusenga. Turi muri uwo mwanya wo kwisuzuma, kandi niwumva hari ikigutsinda, birashoboka ko wakumva hari kamera utaranesha, wahaguruke kugira ngo Umwuka Wera agire icyo gukora kuri uyu munsi. Niwumva hari icyo gifite n'intege nkeya zikunesha, zituma utaragera utungana rwose, uhaguruke kugira ngo tugusengere. Haleluya. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Wisuzume mu rugo rwawe, wisuzume mu mibereho yawe ya buri munsi. Ntabwo bisaba ko ukora icyaha kinini, ntabwo bisaba ko ukora ibya rutura, ariko umutima wawe urakubwira ibyo ubona ko bitagenda neza. Imana yacu idufashe. Honorable, wadufasha gusenga. Mana nziza, turatsinzwe rwose imbere yawe. Duciye bugufi muri uyu mwanya kugira ngo abe ari wowe ushyirwa hejuru. Yesu, Yesu, nta buzima ko buri wese yibonye, ko buri wese yireba, wowe ubizi. Nuko data, mukorane muri ako kanya, kuko ntabwo ujya wiheza, ntabwo ujya uba kure yacu, ntabwo ujya utinda kwitaba, ntabwo ujya utinda kudutabara. Genda nyakubahwa mu mitima yacu, mu ngo zacu, mu bana tubana nabo, mu bo twashakanye, mu babyeyi batubyara, mu baturanyi bacu, ahantu hose Mwami Imana, mu kazi dukora, tubaye ducuruza, tubaye dukorera abandi, Mwami Imana hose uhagendage.
nyakubahwa ntaho tuguhisha kuko turi imbere yawe. Ijambo ryawe ryadusobanuriye ko dukwiye kukumva tukakwitaba, kuko nitubwira, kuko nitwe wifuza n'imitima yacu. Kandi mwami Imana, reka tugushimire imitima yacu kuko itubwiza ukuri. Nuko iyo mitima nitubwiza ukuri, iki tubwira tugikore. Urakoze nyakubahwa. Hari abaje baremerewe ntabwo twabibona, ariko nyakubahwa remba ikiganza cyawe kuri iyo mitima kuri iyo mitima ikomeretse, kuri iyo mitima ibabaye, kuri iyo mitima idafite uko igenza, kuri iyo mitima ibona uko ejo hatagaragara hataboneka, kuri iyo mitima yabuze ikiha abana, kuri iyo mitima ifite byinshi, kuri iyo mitima iri ukwiri muri uyu mwanya. Nyakubahwa turagushima ko twicaye aha twize, turagushima ko twe twumvise aya magambo y'ubwenge, turagushimye yuko uyu munsi tubwira uti noneho nimwisuzume, mwigerageze, mwishyire ku munzani, nimwihane mbere y'uko mbahana. Ngirwa ijambo ryacu tubwiye uyu munsi. Nuko rero urakoze nyakubahwa, umugisha umuvugabutumwa wacu, umugisha iyi mitima yose y'abantu yicaye imbere yawe, kugira ngo databuja washakaga gutana umuhindukize, umwirebesheho, umwihe bya bindi byose bituma yatana, ubikureho. Wongere umuhe inzira nziza, wongere kumuha imitekerereze myiza, wongere kumuha imirebere myiza, wongere kuduha imikorere myiza, wongere kuduha ibyiza gusa. Ko turashaka gukura mu by'agakiza, turashaka gukura kugira ngo databuja n'u Rwanda rwacu turukorere tukiranutse rwose. Ukoze mwami Imana yacu. Nuko rero ugire neza buri wese, za detaye zose bakubwiye, twa tuntu duto ariko tunini muri we utwiteho kandi udusobanure kandi udukore neza. Ibisabye byose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Imana ibahe umugisha.